Umva, ngwino, ngwino, ngwino. Nawe uri kwirukanka, urimo uransiga n'umuntu we. Se jyewe ngenda kimwe nawe? Narabyibushye rero. Umva nkubwire rero, ntaricara. Kandi Babara. wicaye rero ukajya unsetsa. Umva se nyine, sha reka kunsetsa amana. Ah, reka mbwira. Ngende nza nijoro na Teta, mbabarira mbanze mubwire zino nkuru. Ah, ntabwo. Sha, ni ukuri pe, ntabwo nabyihererana. Ntabwo. Guseka ntaho ngaho. Aha kandi nasetse kare imbavu zandi ku rukundo ni ibigoryi we. Umuntu aremye urukundo ninde koko? Ah, ariko ese yasize atubwiye ngo urukundo nicyo kintu cya mbere gikomeye. Ese ko mutinda, mwagiye kubyinira no mu cyumba? Nabazanye hano, byihorere, genda byihorere. Nabazanye, Yesu azabazanye. Mva mwicare. Tambuka uce hariya. Carota, ugera mwana mukuru wawe. Ibintu byanjye, wumva mbabwiye, akira. Nanjye Wishimye ugerayo. Ongera turebe. Umva mubwire inkuru mbazaniye. Kumva uwo muntu muri kuwundya. Teta, uzi ko nasubiranye na chéri wanjye? Arambwiye. Yesu, Teta, ndeka. Ese kubera iki urishimye? Genda uhobere na Joro. Yesu, mbabwira mbabere we. Tabyara ntibishe. Byiza byacu we. None se ko mbona wagira ngo mwese azabagira abagore? Mbese uko mwishimye, mwe mushimishijwe n'iki? Dushimishijwe nuko mwasubiranye n'ukuri. Ere. Mba twasubiranye ndiwe, ubu ni madamu Vincent. Mbega byiza we, Imana ishimwe. Muhite munategura igikwe. Umva noneho, reka mubwire inje umuntu uri kuwundya, numva ntawabasha kwicara, mubaze ndamubwira mbere yo kwicara kabanze muhamagare. Yarampitanye. None rero ubu ngubu uko tujya kubigenza, ngiye kuganira n'umushuti wanjye. Urumva izo nkuru tuzasubiramo ahantu tuba twagiye gufata akantu ko kurya. Eh, akantu ko Ngiye kurya. Tujye kubasohokana kwambara noneho. Mu bipange. Mwebwe mukubitemo style. Twe twambaye. Umva, akira Teta. Naje Tujye mbemeze. tujye kwambara. Iyi nkuru tugomba kuyinywera. Umva cyane. Yeee. Ahubwo se baragera se, mbona bari bugere bavunitse. Namwe muri ibishwi mwandeberaho birayagaye. Bagize basasi, ese ko mbona bishimye cyane? Umva mubwire, ahubwo se ndabasha kuvuga? Buriya reka mubwire, ukumva buriya uzi Teta akunda chéri wanjye. Akunda chéri wanjye mu bintu byose bibaho rwose. Suramo kino gitoshwanye, ni ukuri kw'Imana, ntiyaryaga, yaryaga utuntu turi aho ngaho, nabwo umwinginze, N'impamvu nabwo umwibukije. Urumva, yego Mana, noneho biriya bibazo byavuyemo byo kurwara kwiwe, hahita hakubitamo ibi bya chéri wanjye, ifu bihomera ku mirari. Siko mwari mumwishe se? Nari mutunze uko nyine, yahoraga yigunze ngo Mana, Mana, ubu ngubu agiye kurya yongera abyibuhe. Ariko ubundi igihe wigiraga make si ubireba. He, ujye unyubaha, ujye unyubaha. Reka wigiraga Rata ngo rata buriya. Sinshaka kumuvugisha, ngo sinshaka kumureba, ngo ye we Vese aragukunda. Mwebaze bimwe mu mwanya, noneho ukazagira igihe cyo kuwumuha. Atakinkeneye. Atakigukeneye. Ari kwiyahura. Gusanga mama wanjye Yesu we, buriya mubwire ukuntu ibintu bimeze. Uzi ukuntu ubu ndi kwicuza? Ubu ndi kwicuza igihe cyanjye nataye n'umwanya wanjye nataye ntari kumuha umwanya ngo mwumve. Sha, gusa aramubabaje, nubwo nyine nawe utari worohewe, ariko ese Nyine nanjye nagize akajinya no gufuha, reka ndamukunda nanjye. Noneho njyewe igihe twari kumwe yarampamagaje, aribyo agiye kumbwira. Noneho cya gihe wabimbwiyeho. Nabi, Urumva arwaye. mbese nyine mubwire wabimbwiyeho cya gihe, numva nakwinjira ngo nkubaze, ariko nihagararaho. Suzi ko nigeze guhita nkubwira ngo ameze neza, ndamugana bari turinshishamo mpita nigira. Nanjye reka nari nabibonye, niyo mpamvu nakwihoreye ntirumpatirize cyane. Nari nabibonye ko nawe umukunda. Nzongera nsubire musabe imbabazi. Mva, nujye kumusaba imbabazi, noneho uzagende wambaye neza, umuharire umwanya wese wose mbese. Tuganire. Ibyumba byose bimufungurire. Have se kandi nawe ibyo byumba biri. Ah, nyine urukundo rwose ahantu hose rwihishe urukure urumuhe, nibyo nshatse. Ubu ushatse kuvuga ngo Yumva ku myaka yawe uhuje abantu bangana gutya? Eh? Erega. Kuba umuntu mukuru ntabwo bisaba kuba umaze imyaka myinshi ku isi, ahubwo kuba umuntu mukuru ni ukuba bicyo umaze kubona ushobora kuba wabasha kubyanariza kandi ukabyanariza neza. Bashe nawe mbabariye ko nagutawakinze nkubwira nabi. Erega byonyine no kukubona ubabaye, tekereza ukuntu aribwo nari nyiza njye nawe dukumburanye, nsanze ubuzima bwawe bwarahindutse, noneho n'umuntu nsanze yaraguhinduriye ubuzima nawe ngo mwashwanye. Reka nkubwire, Vincent yemeye kurekura uriya mukobwa. Uzi ko uriya mukobwa avuye kwiga hanze? Ibyo ntubizi. Uzi ukuntu waba uriya mukobwa ari abakire? Ibyo byose Vincent yarabiretse kubera wowe, agucikize. Erega niba uri mwiza nta n'undi utaba mwiza. Nyine yansobanurira ambwira ngo uburyo ngo iwabo uriya mukobwa ngo nyine ngo bamwanze ngo kubera ngo akennye, none ubu ngubu babonye akize ngo baraje. Yego. Nawe rero ntabwo wamukunda. Uriya mukobwa rero nawe wajyana gatuma yongeye agakena byagenda gute? Indi ukena ni urugero aje akamubwira ati kubera ko abonye ko yakize akaza, urumva uriya Vincent yongeye agakena umukobwa yakongera cyane rwose yararagiye. Uriya mukobwa ubundi yaje, njye mbona yaraje afite amakuru ya Vincent yuko afite imitungo. Erega nawe ari wowe ntabwo nanjye ari njyewe narwanirira, ahubwo uriya mukobwa ni ukugenda gake. Ntabwo ko Vincent ngiye kugira ngo agere n'aho ageze aba ameze neza anezerewe, afite inama zanjye. Njye mugira inama we kuko n'amafaranga afite. Nsigaye nyizera koko, nsigaye ngira inama nzima. Vincent muhate urukundo, ubundi naho gucungira umutekano. Sinite ku bintu biza hirya no hino. Ibindi ntibikureba, Vincent azabirukanira ko nta mwanya ufite wo kwirirwa wirukanka ku bakobwa, wirukanka kuri Vincent umusore ufite amafaranga. Wagira ngo n'abakobwa biba bigeretse. Umva uzi ukuntu bigenze, nta kintu nzongera kwitaho. Ibyaturuka hirya no hino ntibibireba, ngiye gukunda Vincent. Senga umukunde, muhate urukundo. Uriya ni so, ni nyoko, ni nyoko wanyu, ni so wanyu, ni murumuna wawe. Ndabigusezeranyije. Umva se Yohana, nihutaga gusa hari ikintu cyekinzanye hano kandi ni ingenzi nshaka kumbwira. Nta kibazo ko tumajije kuba inshuti se, nta kibazo ndakubwira. Wamenye na Vincent aryamana na Gihozo? Vincent? Yego. Mbozi wanjye? Yego. Ehe. Bararyamana ahubwo byane. Wagicucuse kuki utambwiye ubundi kari hose? Ntabwo nakubwiye ngo ukazageza n'ibyo umbwira. Nk'ibyo byose byabaye uri hehe? Ese ubu ugira ngo buri kantu kose kabereye muri uru rugo nkakubwira? Najya nkubwiye ngo kuba bazajya baryamana kose, uko azageza hano ujye ubimbwira. Bararyamana uzi ko n'ejo bundi ubwo biyungaga. Uzi ko nasa ngaho ibaze. Hanyuma se amafaranga muhemba amaze iki? Amafaranga yanjye nkuha kuko amaze iki? Mbwiza ukuri. Wowe urumva utashaka kunyicira gahunda? Nimba nkubwira ibintu ukaba utambwira, akageza hano bakaryamana n'ubimbwire kugira ngo ugere ku kibasi. Mbwira, ntabwo ushaka kumfasha muri gahunda yanjye? Nabishaka kugufasha se ubu nabyanga. Ntabwo nabyanga nuko nyine kaba karanciye. Ese byibuze bakoresha agakingirizo? Agakingirizo? Baragakoresha agakingirizo. Maze byinshi ni nanjye ujya kubimena. Reka nkubwire rero, uko azajya aza hano, uko bazajya baryamana, ujye umumagara ubimbwire. Uko azageza hano bakajya kuryamana, ujye ubimbwira. Icyo nkuhembera nicyo ushinzwe. Kandi ndabizi ko najya nkuha amafaranga make, nkuha agatubutse, sibyo? Sinzi impamvu uri gushaka kwigira idage nawe rero, ugashaka gutuma diro yanjye nayo igera aho nshaka. Nzaza mbikubwira pe. Uko azageza hano ujye umumagara ubimbwire. Akakunda kuza kenshi da. Uko azageza hano njyewe ujye umamagara uhite ubimbwira. Nicyo kintu ushinzwe, nicyo kintu nakwishyuriye, ujye ubimbwira. Ako nawe nyine uzahita wongeraho kuri bya buri mwanya buri mwanya. Nakubwiye ko njye hari diro nshaka, se kuki uhubuka? Njye nakubwiye ko hari diro nshaka gukinana nawe, kandi iyo diro nakubwiye ko irimo ibiceri bifatika bya danje. Rero nukomeza kunengwa gutya mu tuntu dutoya twa feke, uzasanga rero nawe rwose icyizere gitakarisha. Ese biriya bintu uzabimaze iki? Nzabimaze iki? Kuzi kuri ikigoryi. Hanyuma zumva nshaka Vincent kugira ngo umukoreshe nk'umutako, cyangwa nshaka mbere umugabo. Kubera umugabo? Mbere umugabo nyine. Hanyuma urumva naje mu Rwanda nzanywe n'ubusa atari Vincent nzanye. Umenye ko Vincent amushaka hasi hejuru, kandi Vincent umenye ko mukunda. Koko mama. Ese ubundi ko mbabona Vincent atanagukunda, wagiye ureka kumwihoma? Yankunda atankunda agomba kunkunda ku ngufu. Rimwe na rimwe uzi se? Uzima mba ndimo ndabikubwira. Hari igihe Tubyuka mu gitondo arimo arakara mu maso, akaba arambwiye ati wa mukobwa, ngo wa mukobwa w'inzobe, ambwira nyine wowe, nta wundi mukobwa ukunda muri iyi minsi uri gukunda kuza muri runo rugo. Akambwira ati wa mukobwa ntukajye umukingurira. Yarambujije bimwe bya danger, wumve ngo n'ubu ngubu. Noneho uzabyange, umbwire undi uguhemba, undi uguha amafaranga atubutse. Nta, kubera biriya biceri. Ndakubwiye ngo yankunda atankunda, agomba kunkunda ku gahato, agomba kunkunda ku ngufu. Kariya gakobwa mba mbona ngo ni igihozo, ntabwo bindeba ibyabo habe na gato, ntabwo bindeba. Uriya nubwo nandeba rwose nawe. Mbona Vincent ari we rwose akunda, agomba kunkunda. Mbona akunda gihozo cyane. Yamukunda atamukunda, Ahubwo ntabwo bindeba, agomba kunkunda. Ku itegeko se? Cyane, agomba kubikora, agomba kunkunda kandi ngomba kuruhuka ko mbigezeho, kandi nawe ugomba kubimfashamo kuko nkwaheza nanjye amafaranga atubutse, sibyo? Hari aho ntabwo nahakana. Nkwiheriza ayanjye, utazaza gukinamo yanjye ukambona ukazana ubugoryi muri deal yanjye. Aha ntabwo nabyica ariko. Twabonana. Ibyo rwose ntubitindeho, ntabwo nabyica. Okay. Nzaza Rero akazi mbigukorera njya neza. kuguha, uko bazajya baza hano bakaryamana, ugomba kujya uhita umpamagara ukambwira, kuko hari impamvu mbishakira kandi itakureba wowe. Aka kanya hari ibyo mbishakira. Niwigira ikigoryi uzambonamo yanjye nirwa nguha. Wabyumvise? Kuba bose wawe atankunda, wowe ntabwo bikureba na gake. Jya ukina business zawe muhaye, ukore akazi kanjye uko nkakubwiye, nuko yankunda cyangwa akunda uriya mukobwa ntabwo bikureba wowe. Okay. Ni uko nzageza hano ukanyungurira, kandi uko waje kuryamana ukajya umpamagara ukambwira. Wabyumvise? Nta kindi ushinzwe hano. Nzaza mbikora tu. Ukazana ubugoryi gato, ukabeshya gato, ngiye nkabyimenyera ko baryamanye utabimbwiye, uzambona. Sinkubwiza ukuri koko? Ntabwo naje Hari mu ikintu Rwanda nari nje gukina. Hari ikintu se basi nari nakubwira ngo usange nakubeshya? Kandi ikindi, kuza ukazana ubugoryi ngatinda hariya kuri gate, uzambona nk'ibiceri byanjye bifatika. Ubona utamaze gusa neza wowe? Umaze kubyibuha. Ingurube yanjye imajije kubwagira. Nese umva bidatangiye kuza? Ngaho ibaza nidukina deal, noneho nkaguha ibiceri bifatika, urumva bizagenda bite? Numva utazajya iwanyu mu cyaro noneho ubafite? Nzabimura kuko ari amafaranga ni menshi, ugiye uyama buri munsi, buri munsi uza kureba amakuru buri Ugomba munsi. gukina deal yanjye neza rero, nta mpamvu yo kuzana ubugoryi. Uriya munsi ndagushimira kuba ukunda gusenga, ukaba waransengeye ndi mu bitaro. Mbese sinabona uburyo nkushimiramo, kuko ndakeka yuko iyo utaza ko hari amasengesho yawe cyangwa utaraza aha ngaha tutaramenyana, ni nk'aho mba narapfuye, kuko amasengesho yawe niyo yandindiye mu bitaro kugeza n'igihe papa wawe nyine aziye. Warakoze. Ega narikoreraga. Buriya uko byagenda kose ntabwo nari kubona ukuntu meze ngo ndeke kukurwanaho, urumva? Ubwo rero nabikoze nk'uko nabikorera n'umuvandimwe wanjye nyine, nagufashe nk'umuvandimwe wanjye, si ubizi ko twumvikana? Niyo mpamvu rero nabikoze, kandi nari mbabaye bitewe n'uburyo wari umeze. Gihozo ntabwo akunda gusenga akenshi nyine, ni nka ndamurusha. Nagize n'amahirwe nawe uraza unshyiramo izindi mbaraga zo gusenga tugafatanya. Ariko ndagushimiye, igihe nari ndwaye ntabwo nabonekaga kugira ngo dusengane, ariko ndagushimiye ko utigeze wica isezerano, ukaza ukomeza ugasenga. Byari bikwiye, wari umeze nabi kandi nari nkwiye kugusengera kugira ngo umererwe neza, wongere ugaruke ubumuntu. Nanashimiye papa wawe kuko yari yitanze, ava hariya araza. Wenda iyo aza kuba hari undi yari kuvuga yuko adafite umwanya. Nawe ndamushimiye, uzabimubwire yuko nawe namushimiye. Kandi ndagusezeranya yuko ninkura, akanyine nta mafaranga mfite, ninkura nkagira business, amafaranga ya mbere nzahembwa nzahita nyamuha. Ntibikore. Papa wanjye rero buriya uko wamubonye, si wabonye ari umuntu, si wabonye ko ari umuntu mwiza? Kuriya wamubonye no mu giturage iwacu, mva abikorera ubuntu, urumva? Kandi na mabuja uzi ko yamuha amafaranga ngo nyaye papa ngaze, ariko akayanga, yarayanze. Ni ukubera wenda so ni nk'iki? Kubera ko yakunze uno muryango, niyo mpamvu yabikoze, kandi kubera kugira ngo umererwe neza. Ni nk'aho ari Imana yabikoze. Kubera Imana nyine nanone ntuzirirwe wigora ngo ushaka amafaranga, ngo igihe uzakurira ngo ukabona amafaranga, ngo ukure wumva yuko ngo ushaka ngo gushimira papa ngo kugira ngo umuhe amafaranga. Papa wanjye ni umwana mwiza, nta n'ayo ashaka, kuko yabikoze nyine kuko abona nyine umva sinzi ubundi buryo nanabivugamo. Papa wanjye ntabwo yashaka amafaranga, kuko no mu cyaro abikorera ubuntu ku bantu nyine abona bagize bababaye. Impamvu ubuze amafaranga ni uko nzi ko abantu benshi nyine bakunda amafaranga. Ariyo bakunda, papa wanjye n'ubu bari muri ibyo. Kareka uw'abandi yakunze uno muryango, yiyemeza ko agomba no kuza ku itike yiwe buriya yaritegeye, aravuga ati reka nze mvure umwana akire amererwe neza. Papa wawe ni umuntu w'intwari, sinabona uburyo amushimira, yarakuze n'Imana izabimuhembera. Imana izamuhembera ibintu byinshi yakoze, abavura abantu benshi. Uza urushaka amafaranga, yewe Mana yakaba ari umubosi mva cyane, ariko agwije ifaranga, ariko ageraho akavuga ati reka nkorere abantu byibuze bamererwe neza. Ubwo agira umutima mwiza. Ubwo rero ntuhangayike ugiye kuri stress ngo amafaranga, mva tuza ukure wige kandi uzajye unatsinda. Dore umaze igihe utajya no ku ishuri kubera urwaye, wari urwaye. Ntuzahangayike ngo ushaka ngo amafaranga ngo kuzaba papa. Ngiye kwiga nanjye nshyizeho umwete, kuko iminsi nasibaga abandi ntabwo basibaga kwiga. Ngiye kwiga nshyizeho umwete nzagira amanota meza. Kandi nyine nzanagufasha nubwo ntize menshi ariko nzagufasha. Uzaba ukoze. Ibyo ndimo kukubwira, tugomba gukora uburyo bushoboka bwose ku buryo turwanya umuntu kwitambika urukundo rwacu. Yego nawe ndabishyigikiye, kuko abantu benshi nyine igihe babona imibanire y'abantu n'abandi bagashaka kuza gusenya ibyo batubatse. Ubwo niko kuri pe, nzagufasha rwose kandi tuzabigeraho. Yego mbese shuri nkubaze ko njya numva ngo iyo uryamanye n'umuhungu inshuro nyinshi arakwanga cyangwa akagusuzugura, ibyo bintu ubibona ute? Abantu benshi niko babitekereza ariko siko biri. Inshuro zimaze kuba nyinshi, inshuro 3 ni nyinshi. Neza ubwo abaryamanye abahuye nabo bandi inshuro 50 uko batabanga kuzeteza. Inshuro 50 utarabana n'umuntu? Utarabana n'umuntu? None se si ujya mu bavuga ngo hariho ngo zibaye ngo 40 na zingahe, hari ni 41 cyangwa 101. Sheri reka burage wanjye. No, it's a joke. Ntabwo. None se kubera icyo umuntu y'umugore n'umugabo babana se babikora wagute se? Biriya ni imyumvire y'abantu ariko idahuritse. Ariko njye ntabwo nakwanga. I love you. Kubera ko ni ukuri 1 2 3 numva nararengereye, reka shira ujye umenya ko twabonanye ngende isugi. Harya kumana nijye washatse pe. Ugifite umugabo ku isi harya neza rero nyiribagiwe ajya kubaza gutya. Kera bajyaga bavuga ngo umukobwa wese ugira kenshi ngaho ngo baba atanga igereko. Igereko urakizi? Shashari mbara muri zukuri. Ubundi se ubungubu wamugaye ntuzananyanga kubera ibyo bintu ndimo, waretse tukabihagarika. Ese urumva uriho umwanzuro? Humura mwana wanjye, ibyo uvuga byose ndabyumva, kandi mbere y'uko ubimbwira mba namaze kubibona. Umva ndimo n'umuhanzi se? Kandi ntuterwe ubwoba nibyo byose bikugose, kuko ndi Uwiteka Imana yawe, manuwe no kuguta. Nzagutabara. Mfite gahunda yo kuzuza Stade Arena, ngiye gusohora indirimbo yanjye yitwa Ntuza. Urayizi? Cyakora Mana, mbabarira, utazajya hari umuntu ukumva uri kuririmba kuko waba usebye, waba unsebeje. Ntanyumvira, njyewe mfite Gusa gahunda yo nkanjye unteye emotion nyine, mba ngukunze, mba mbikunze, ni byiza, ndabyishimiye. Ubundi Ariko ubundi mu bantu babiri nzatuma abahanzi babiri. Mbaze uti nabaye mbaze uwa mbere ni Israel Mbonyi. Ah chéri, banza umpe ubusobanuro Umva nyine, banza hano nyumve. nshaka. Uwa mbere ni Israel Mbonyi na Bruce Melody. Abo bantu nibo bazaba bari muri iyo concert yanjye. Banza umpe promesse utazanyanga. I know. I love you forever. Yeah. Ubu ngira icyizere nemera. Cyane rwose, fata umusatsi uzirikanye n'undi. Okay. Reka mbyemere ubwo, nibyo nyine, ntabwo wambeshya, ndabizi. Gusa nawe mfite ikibazo kandi kirakomeye ku muntu muzima nkanjye utekereza. Urahumura. Rimwe, kabiri, gatatu ntabwo ari ibintu by'umukobwa. Rero ubwo byabasenkana, ariko reka turi ku isi. Yes. Ntuzi icy'ingenzi aha si iwawe. Gusa cyakora mbona usigaye nkunda kurenza mbere. None? Ahubwo ubikora kuki? Icyo wankundiye? Ibaze nawe. Kongerera urukundo cyane. Nyine baze nawe, question mark. Chéri, Ese ko ndeba kukumenya biragoye pe. Ndeba amaguru. Yesu we! Ndeba amaguru, ushaka kuyasurikira muri douche piriya yabaye. Mwese ko namenye, umaze kumenyera, nta kibazo, urasa mfite. Dushobora guseka. Uburyo bwo kugenda usurikiriza amaguru nk'aho hari urukamba mbiri rurimo. Sheshi waje, reka burage wana, reka kubwiza ko ibyo ntabwo ari byiza. Mari uri kunseka mbese. Ryama amahoro, uravuze wenyine. Oya ya muri. Amen. Cheers. Ese cheers yo kuri plastique? Nkunda kunywesha agacupa nyine, mba numva aribwo bimeze neza. So hagati aho wakoze kwitabira ubutumire cyangwa se kuba twakubwiye ko tugukeneye hano mu rugo ukaza, twifuza ko tuganira. Gusa tukiri aho, ndimo ndategura picnic yo kugira ngo mbajyane ku Gisenyi nubwo Tito adahari. Ku Gisenyi? Yeah. Eh, ku Gisenyi? Mbajyane ku mazi. Ese ko kuva navuka aho hantu ndahumva ntarajyayo? Nanjye ni uko pe. Sha, reka mbabwire, aho hantu ku Gisenyi, bara we! Akira. Mva giho. Kurya sho. My dream. Ibyo rero Dore urabimbwiye. Ibi kandi mbivuze. Okay. Kandi mbivuze, nshaka kubajyana ku Gisenyi na Teta, tukajyana twese, tukamarayo nk'iminsi nk'ibiri, ubundi umuntu yamara gutekereza neza tukazamuka. Hagati tukiri aho rero, iki ni ikintu nakubwiraga muri salo. Uri imfura, uri imfura. Imfurakazi. Ya, uri imfurakazi, bigaragara ko uvuka mu muryango muzima. Kubera iki? Ngewe igihe nakumenyeye, ndetse wenda n'ubuntu bwagiye bugongana bujyanye no hagati yawe na Teta, ubundi uyu munsi ntabwo twakabaye tukiri kumwe, twakabaye turi abantu batandukanye, amashami agiye ashyamiranye mu buzima busanzwe. Ejo tutararwara kwa muganga, uraza, urahagera, tuba ubana natwe. Ni ikigaragara ko utigeze uha agaciro ibyo umwana yavugaga. Yaba ari undi yaba yararakaye, uyu muryango sinzawugarukamo, banyita umurozi, ariko uri umuntu wo kwizera, kandi wumve ngo iri jambo rivuze ndikuye ku mutima. Murakoze cyane. Pe. Ndi hagati nawe, nanjye ndagushimira. Nubwo sharavuze nyine mu cyimbi cyanjye, ariko nanjye nashyiraho akanjye. Warankoreye, twabanye amajoro, turarana amajoro, tuhuza umwana, warangaburiye nshonje. Muri make uri famille nziza pe, uri inshuti nziza, uri umuvandimwe. Ntabwo nabona uburyo ngushimira. Ni ukuri warakoze, kandi nzagumya ngushimire, uzagumya umuvandimwe wanjye mpaka, sibyo? Nta kibazo. Yego. Iyo umuntu avuze cyane agira inyota. Yesu, mama. Izina warugize akanyota ngeso. Musenyeri nawe Mwaka. wavuze menshi ninde? Nta mugabo uvuga amagambo menshi. Hagati aho tukiri aho rero, hari icyo bita surprise. Muri twaguteguriye impano. Imana? Yeah, gift. Yo kugushimira. Yo gushimira kubw'ibyo byose wumvishe tuvuga. Chérie. Kandi Genda uzane gift. Okay. Muri kandi Mba ntibigutungure. ngize amatsiko. Ntibigutungure nyine, wumve yuko wisange nyine uri umuvandimwe. Chérie. Waradukoreye. Simbuka. Uko chérie yenda kunkubita, wagira niwe bagiye kwihereza. Namwe, ni ukuri Imana ijya ikomeza kuba umugisha. Njye buryo nabasanganye umunsi mukaba mukiri kumwe, abenshi nyine hari igihe umushuti w'umuntu agira chérie ugasanga barashyamiranye, ariko karame muri karamva ibyo mbwira nzi. Nta kibazo. Bigoryi gusa narabizonze ngo birenda ngo kumpa gift. Ariko ndababaye kuba Teta atarari aha ngaha ngo arebe ukuntu ngiye guhemberwa ibyo nakoze, arebe ukuntu njye ntajya nkora ubusa. Ariko ubundi waprofita aka kanya ko ntazi uko biri buze kugendara, nze profite biriya bigoryi hakiri kare. Mwamuri. Twatinze. Ntabwo mwatinze. Cyangwa? Ese chérie, hari umugore utanga gift? Si we wayimuha ubu ngubu? Tubanze dusome. Muri ako uretse kurebamo. Urayireba mugeze mu rugo, sibyo? Nta kibazo. Nta mugore utanga gift. Oya, reka tuyimuhe twembi. Akira ishimwe ryawe, chérie. Si koma amashyi. Iyo umuntu atanze impano akoma amashyi. Hanyuma uyifashe se? Uyifashe nyine barayakira, aho ibyo dufite icyo kunywa. Twinywere nta Dukora iki? Tumuhereza cheers. Twinywere. Kajya ujya Cheers. Gutya umuntu avuze ngo Twinywere. Avuze ngo Tuzi ko nkunda binyitse mwimutumye kunywa. Se kinze bite none? Mwe mwitunze kunywa. Kahicara utubwire nyine. Akose ntawe usanze abantu baricaye barimo baraganira. Ubaye iki se? Mwe mwitunze kunywa, mufate ibyo mwe muri kunywa mubishyire aha ngaha. Noneho mwahereye kera muvuga ko mbeshyura muri isi. Ibyo ngibyo mwe muri kunywa abinyweho byose, asomewe. None se bihuriye hehe no kutubuza kunywa? Nyine mwebwe ndabinginze. Reka twinywere ubidusobanurire nyuma. Sobanura ni ikihe kibazo kibaye? Teta. Karame. Kuvuze ngo two kunywa habaye iki? Nyine mwitonde muri abanza mwe kuri ibyo mwabone kunywa. Nese byabaye. Kandi mfite ibyanjye. Njye mfite ibyawe du, tutezi ko ntafite ibyanjye kuko nta karahuri mfite icyanjye. Ndabizi nyine nabibonye ariko nabanza afate kuri ibi byanyu asomeho. Mbone ko ibi nahereye kera mbabwira. Hanyuma namara gusoma hose bigende gute yawe. Ntayo nshaka. Cyane nyine ibi turimo nko byabaye iki? Mulisa yabiroze. Ngo? Teta kibazo. Urongeye bwa kabiri kunsebya. Kandi Teta naguhura. Ave. Gihora ndaza kumwikubitira. Nyine mureke Mulisa binyweho mureke. Teta mfite ji yanjye. Ndabona ibyabo gute mfite ji yanjye. Ikibazo nuko Mulisa agomba kunywaho gusa. Nanyweho. Teta. Ese Teta nabinywa ntagira icyawe yagenda bi. Urugo ko rukize ko nta kibazo rufite. Kabiri kangahe dusangira ku kirahure kimwe. Buri wese afite ibye Teta reba neza ntabwo uri kureba neza. Nyine nabibonye. Ariko si byihore nawe. Ngiye Teta umundekere. Oya nakagambye ngo buri munsi ankoze isoni. Usomaho. Aho muri none nasoma ntagira icyaha uransobanurira ko niba ukubite mpaka mwishe. Nta kibazo mu nkubite. Teta buri wese afite icyo kunywa cyiwe. Nyine wowe inywa kuri ibi ngibi. Muri tubabaruce impaka. Ako muri wa muga. Impaka pe. Niho kora gacucu kazongera no kukumva. Akira impaka. Kikahereye gusa nta n'isoni. Ujye unyizera koko. Uyu mwana nzamugenza. Impaka mwihore. Kunywaho gusa. Akira. Wenda nko kuri cyangwa no kuri kire ko ari cyangwa. Ariko ubu bugambo bwaza kumbona muri iki. Yatangiye kunywaho kugira ngo nawe ubwawe unsobanukirwe. Ndamuretse. Uyu munsi ninjye nawe. Wajya unyizera. Nyine ngo. Wajya unyizera. Bimwe nta kibazo tureba. Inywa ariko inywa impaka. Gacucu gusa. Teta nawe ntago wizera. Ubundi mvukana nawe. Mweyo. Wongera unasomye wabone ko wasomye. Teta nasomyeho? Nafate nini. Impaka zawe iyindi yanjye se. Teta urambona shawe. Akiraho kabyara we. Mazi. Neza wabaye. Urabona mbaye iki? Urabona mbaye iki? Mpindutseho iki? Sangweyeho. Sinyweye. Mbaye iki? Uretse. Mbaye iki? Uretse urambona. Muri akiro usomeho abyemeye noneho neza. Yabyemeye. Wowe soma irindi rimwe. Ntacyo bitware. Yabyemeye none ntabyizeye. Ntabwo ndabyemera. Ongera usomeho. Nese ibyo kunywa byishimye. Nese amasaha tugiye. Si twaba turimo gusangira hamwe. Muri hari icyo ubaye. Mbaye iki? None mbaye iki? Hari icyo ubona mbaye? Wowe uzambuza n'amahirwe yawe nifitiye. Wowe nta makuru afite. Akira fanta. Akira fanta genda ujye mu gikoni. Ufashe akadobo gutunganya. Yikise nayihorera. Aho ujye umenya ko ari umwana rero ujye uganye. Biturushye. Kirarata. Wibeshyuye. Genda unywa. Cucu kareba. Vincent. Yo. Muri ihangane mwana no kuri mbabarira pe. Muri ibintu birongera birangiye. Nta murabona mbaye iki? Cyaheze. Ni kenshi nabibwe mukakunyumva. Basi munyizere bwa rimwe. Muri basanga n'ayabana. Cyane kuri wari hanganye. Siko biriya bintu akoze binteye ubwoba n'ubundi kumva natuje muri njyewe. Ihangane n'ayabana. Ariko twebwe ntuzatekereze ko ari umuntu ushobora gutekereza nabi. Ahubwo mama wanjye yamaye message kare nuko Teta yadutindije nakomeje kumva phone iri kugenda isona ama message atandukanye. Ngaranshaka cyanjye cyane sinzi ikintu ashaka sinzi ngo yambuze cyane ko naje namubwiye n'ahantu ngiye urumva ababyeyi barahangayika mwakihangana nyine. Nta kibazo sheri nakurenze irembo. Gusa murakoze kubwiye Imana. Muri nta kibazo simbukurebe mama umunsi wurize. Sheri witeho ndagukunda. Sava. Naje nkohereze nyine kwa kundi kwaje kuri message. Uyu munsi none ubigena Teta ndamuraza muziko. Rumuraza muziko si nicaka mutogose bapfumba ndamukubita reka njye kumufata karara. Yapfuye.